umva ibibazo yabajije Yobu igihe nashingaga fatiro z'isi. Wari hehe Yobu we? Umva ibibazo yabajije Yobu igihe nashingaga fatiro z'isi. Wari he Yobu we? Mbese wabasha gutambikisha umuseke mu gihe cyawo Yobu we? Umva ibibazo yabajije Yobu igihe nashingaga fatiro z'isi. Wari he Yobu we? Mbese wabasha gutambikisha umuseke mu gihe cyawo Yobu we? Bubiko pima hila sila feri ya joge herayi urasirazuba kagezi urengerazuba. Ayiwe bavuge icyubahiro cyawe, amenye zose z'iyisi bamamaze gukomera kwawe. Imana irashoboye. Uhereye iburasirazuba kagezi urengerazuba bavuga icyubahiro cyawe. Impande zose z'isi bamamaze gukomera kwawe. Twavutse dusanga bakuvuga tumaze kumenya ubwenge. Twasanze urengeye ko iyo ni Imana we. Gukomera kwawe arabi ya sila feri ya zogeri desipa ndetse n'abikiriza. Haleluya! Bwana sifiwe. Ko turavuga ingoma ya Yesu Kristo, izindi ntacyo zidutwaye. Ko turatangaza umwami Yesu, tuzamura ibiganza cyane we tuvuge cyane haleluya. Bwana sifiwe. Haleluya. Churanga papa. Ingoma yawe tizahaguka. Ingoma yawe zamura ijwi ryawe nawe. Ingoma yawe baba. Ingoma y'ubwami Yesu. Ingoma yawe la simaria ki hambilo seve. Imani hamwe cyubahiro. Ingoma yawe harimo gishoboye mw'ijuru kuma. Ingoma yawe Imani hamwe cyubahiro. Live sivege. Haleluya. Ingoma yawe turataramye kandi we turatangiye. Ingoma yawe haleluya. Bwana sifiwe. Ingoma y'Imana tizahanguka. Jadine yaravuze ngo ntabwo badufite kuko Imana ntiyashizweho n'amatora. Niba hari ijambo yavuganye nawe ufite ikibazo nyabaki, tuzamura ibiganza tuvuge cyane ngo haleluya. Tuvuge ngo haleluya. Nimba Imana ese shingiye kubyo nabonye umugabo akure cyane habo Imana itakuru. Kubyo nabonye umugabo uhamya ko nakure cyane habo Imana itakuru. Ngoma yawe niyogere niy'abana b'abantu yarogere. Ngoma yawe niyogere niya. Haleluya. Ingoma z'abantu zarakomeye, none ya Yesu yoreka gukomera tizavaho. Tugiye kuvuga ngo ingoma yawe izagumaho.
Bwana sifiwe sana. Katika jina la Yesu. Umvibibazo yabashisha Yobu igiye nashingaga fatiro z'isi wariyo Yobu we ese wabasha gutambikisha umuseke ugiye cyo Yobu we ubiko bw'umuco ishima biba bibwire Yobu we umvibibazo yabashisha Yobu igiye nashingaga fatiro z'isi ayiwe warige Yobu we bese wabasha ugiye cyo ngoma we ingoma yawe ingoma y'Imana yacu we ingoma yawe ingoma yawe pima ingoma yawe hallelujah yes hallelujah bio Bwana sifiwe tugiye gusirimba sasa ariko Imana yarantangaje. Bwana Yesu asifiwe. Abashinwa bigeze gutekereza ukuntu boremera umuntu umunezero. Amen. Abashinwa noneho barangize bakora telefone mu rwego rwo kugira ngo umuntu yishime. Amen. Amen. Duheze Imana icyubahiro tuvuge ngo haleluya. Ariko nanone kubera ukuntu Imana ishoboye telefone ntiyageza umuntu kubyishimo. Nukuvuga ngo data niwe uzutanga umunezero. Haleluya. Sawa turanga igisimba papa cyo guhudumia. Sirimba cyo guhudumia ciza citonze. Wen kuitonda gato. Wen kuitonda ho gatoya. Turagutaramiye Mana we. Mana itazihemuka. Loke siva keni meri defseve. Abagenzi ubwo baba baswa nibazayoba. Nubwo yaba umwana muto azagera. Abagenzi ubwo baba baswa nibazayoba. Nubwo yaba umwana muto azagera. Abagenzi nubwo baba baswa nibazayoba. Nubwo yaba hila sila feringe. Abagenzi nubwo baba baswa nibazayoba. Nubwo yaba umwana muto azagera. Anhibazwe abagenzi nubwo baba baswa nibazayoba. Nubwo yaba umwana muto azagera. Inzira y'ukuri anhibazwe wabambwe ariwe Kristo niwe rembo ryiza we. Imana yabwe icyubahiro. Haleluya. Inzira y'ukuri anishimwe niwe rembo gwino inzira y'ukuri niwe rembo ryiza we. Haleluya.